Ndabasuhuje igitondo cyiza cyane, umunsi mwiza w'umugisha, umunsi mwiza w'umunezero, umunsi mwiza w'amahirwe wowe wongerewe kuba ukiriho, umunsi mwiza wowe ukibasha kugenda bikemera, ugifite amaguru yombi n'amaboko yombi, umunsi mwiza wowe ukibasha kuvuga bikumvikana, utaraba ikiragi cyangwa se utarakora impanuka ngo ibintu byose byibagirane bisibangane mu mutwe wawe, umunsi mwiza wowe ukireba utarahuma, nkwifurije umunsi mwiza w'amahirwe. Nashakaga rero ko tuganira ku nama ntoya, nashakaga ko tujya, niba uzi ko umuntu hari icyaha wenda cyangwa se imico atagiraga myiza akiri ku isi agifite ubuzima, ukajya kumva ukumva ngo yatabarutse yigendeye. Buriya iyaturemye niyo iba izi iminsi yacu tuzamara ku isi. Wowe rero ukihandagaza, umuntu yavuye mu mubiri yirangirije urugendo rwe, wowe urwawe ntuzi uko ruzarangira, ukamwandikaho comment mbi, ugatangira ngo nikigende, ngo n'ubundi ngo cyari kimeze gutya, ye bla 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 bla, ugatangira wowe ukajya kumucumuriraho we yitahiye, ariko wowe murayavuga yagushizemo. Uwo muntu ntabwo aba azagaruka ngo umusabane imbabazi akubabarire cyangwa nawe umubwire ibyo wavuze, kuko we aba yarangije urugendo rwe. Wowe rero uracumura utazabona n'aho wihanira. Ayo magambo uvuze, naho wavuga ngo Imana ikubabarire, utabonye uwo muntu ngo umusabe imbabazi, akubabarire, uzagende nibura uzi uko urugendo rwawe rwarangiye. Ibyo bintu abantu mukunda kureba Gaju Comedy, ndabinginze ngo mwe.